Injira. Ufite ikibazo ki? Mfite ibibazo byinshi, ariko nyine umutwe urandya nk'agasereri gakeya. Se manu, waje gukora iki? Njyewe? Njyewe rero aho ngaho buri gihe mba nje gutanga amaraso buri cyumweru. Ngo gusa ntuzapfa? Aya iwacu bambujije gupfa, baramubona naduka mpfuye nanjye bazanyica. Gusa utanga nkangana iki? Ntabwo ari menshi cyane, ni akaritiro. Nta kintu naba rwose. Ufite ibiro bingana? Basanzwe ari 12 rwose. Sha, nabyo ni byinshi bitewe n'ukuntu ubona. Kugira ngo birapima ibiro bingana. Ubuswa rero muganga nawe asigaye antera isereri. Abarwayi babwakiwe, undi nawe yinjira. Si igikorwa cya korona. Agatanya ukuntu uri uwo mawe wa muganga urinda wowe nawe murwayi korona, ijisho ripima korona. Tuze gutukira mu rugo, tuvugane ubanza. Tukira muri ofisi. Wowe baki? Njyewe se ngifite ikibazo cyihariye. Hari ibiki? Mbwira, nta muntu waza kwinjiza mu bintu byanjye. Wakwihanganye nkakubwira ahantu mu ibanga. Mbwira, nta byiranga korona iriho. Ubwo wamataze. Ibi ni kimwe abanyarwanda. Wa mukobwa, shyiraho metero cyangwa indege rwamuteje. Siko yambwiye ko aje gutanga amaraso imitezi. Sara, abantu bagirwa imitezi babaho. Mani, mufite imbaraga mbereke ikiraka tujya gukora. Ikese mani, ko nari ndi no ku bushomeri bukaze. Imbaraga turazifite. Mani, hari umuganga nshaka ko turabona, hari sire yansebeje mani, ndi kumwe n'umukobwa namwemeje buryo ki ntanga amaraso kwa muganga mani, mbese ndashaka ko tuyirobora, mumfashe. Ubu iyo turayishe birarangiye, ahubwo se ushaka tuyirobore dukoresheje nogizanemo imyenge cyangwa tuyivunire mu ivi? Yeee, kugendana nawe ntako bisa, ahubwo bibaye byiza byose mwabikora mukamuvuna mu mavi, mukamurobora noneho n'imyenge yose ikaza. Apu, kuri ibyo ndumva utaragowe, turamuvuna igufwa ry'umusatsi, tumuvuna ugutwi, gusa nizere ko harimo umuropozi, njye ntabwo navira aho ngaho ubusa. Umuropozi wenyine iwacu bamuhaye 8 amezi, ndawimura mbahe mwebwe, ahubwo tugende, murimo murantindira amani, twagiye. Apu, tugenda, uwo turamwishe birarangiye, turamukubita rwara igicuri kabisa. Kirisitu ku igare sinone twari turamurekeje Batiste, naho namutwaje bibiri cya kijama tugiye kurobana n'ikigaga kirapfuye birarangiye. Ngo mugiye kundobora? Wishidikanya mwana, turagukura muri 80 tugukubite mu gitanu tugukina zonga. Bomba.